Kigali ni etape ya nyuma ya 8 ya Tour du Rwanda 2024 igiye gukinirwa hano mu mujyi wa Kigali aho iri buhagurukire Convention Center ice mu bice byinshi bya Kigali yongere kugaruka hano isorezwe kuri Convention Center ni etape rero ya nyuma ije gusobanura ibintu ize iri busige habonetse uwegukanye Tour du Rwanda ya 2024 iri siganwa rikaba ryakinirwaga ku nshuro ya 16 ndetse n'inshuro ya 6 kuva aribaye muza mahanga kuva mu 2019 nk'ibisanzwe rero tuje kurebera hamwe akantu gatoya cyane uko etape irabiteye nicyo cyo kuyitegamo ndetse se uwo bita Brakmo baza kumwaka umwambaro w'umuhondo Israel Premier Tech irakomeza kuba ekipe nziza ndetse no kwitwara neza muri rusange bisa bishya bishyira yuko rwose uyu mwaka ari uwabo ariko ku rundi ruhande abanyarwanda no baragati akayitape kamwe burya kanashoboka iyi ngiyi dushobora kuba twayitwara nk'uko Mugisha Muyize nawe yigeze kubikora ibyo byose nibyo abakunzi b'umukino w'amagare biteze kuri uyu munsi ibyo ni bimwe mu byo baza kwitega nk'ibisanzwe rero ndi kumwe na mugenzi wanjye Jado Dukuze giye kudufasha nabwo twumve uko ibintu biteye kuri uyu munsi Jado waramutse neza aramutse neza hoze Kigali ni sawa. Kigali ni sawa urabibona buryo umuntu ageze mu rugo ongera kumva wa mwuka wa Kigali kumva ubuzima bwongeye kugaruka. Cyane kabisa. Hanyuma iyi ni etape ya 8 ariko kaduhere ku yejo ya 7 yasorejwe ikayunza uwo bita Itman Enhon yegukanye etape mu gihe ariko Joseph Brakmo yakomeje kwambara umwenda w'umuhondo ibyo byose bikagenda bigahurira muri Israel Premier Tech ku nshuro ya mbere bisa bishyira yuko iri gukoza imitwe y'intoki kuri Tour du Rwanda. Ya ni ikipe ya Izera Premier Tech isa nkaho yajije yaravuze ati twagize imyaka myinshi yo kwitegura rino rusiganwa wa runa bikomoje kuva ryagirwa ku rwego rwa kabiri n'igice kimwe 2019 niyo ikipe yabaye ya mbere ya World Tour yatumiwe ku munsi w'ejo urabyibuka ko twemo tuvuga tuti ni etape tutakwirwa tubeshya abantu k'abanyarwanda baze kugira icyo babonamo kubera ko ari etape iri haza gukinirwa hatambika ariko tukitse ku kantu kuko ari etape ishobora no kubonekamo echappe ishobora kugenda ikamara igihe kinini ni nako byagenze ku munsi w'ejo echappe yagenda isiza no gutsinda mu bwa mbere bibaye muri no tour ko Echappe igiye nigatsinda ubundi uziko bahitaga babagarura ariko ku munsi w'ejo Peloton yarareagisse biranga ariko ahanini no kubera ko uyu munya Israel nk'uko wari umukomaje wa Itemal Einon yasigaga ibihe byinini ni nko kuvuga bati mureka agende y'abantu bafite bari kure muri classement ubona ko ntacyo Peloton ibarebaho nibyo twanibazaga ku banyarwanda tuvuga tuti se niko ni kubera iki habuze nk'abanyarwanda nka babiri bari inyuma ku rutonde bagiye muri kirage kundi ntabwo byakunze bitewe n'imiterere y'agace kari gahari gusa by'umwihariko nyine ni akazi gakomeye kakozwe na Israel Premier Tech ya kontoro imbere n'inyuma ya kontoro ye muri peloto bikozwe n'uno musore Peter Brakmo wambaye mayo jaune ndetse ina kontoro imbere muri breakaway yakozwe nyine n'uyu munya Israel ufite na champion Israel muramubona yafite ka kanyenyeri ka Yahudi ka David yita anyenyeri ya David iri mwibendera rya Israel akambaye ku mupira we uyu Einon Itemal ni watwaye champion Israel byaje kurangira twaye agace ka kabiri muri Tour du Rwanda uyu mwaka akaba ari mu nyuno koze bwa mbere bigeragaza nyine n'urwego no kipe ya Israel Premier Tech iriho ni agace rero urebye kari karekare mu isiganwa ariko gasa nkaho gatari kagoye kuko kari mu misozi mice mice cyane ahantu henshi haratambikaga hanamanuka abantu bazira mihanda yari mu karere k'uburasirazuba kuva za gicumi kugera Nyagatare uva Nyagatare ujya Kayonza na ahantu henshi higanjemo hatambika urebye kari agace karyoheye umuntu warebye ku Tour du Rwanda abantu benshi agace kabaryoheye ku munsi kuko ibintu byose byabayemo yaba Echappe kwiza no gutsinda aba peloto haba abantu benshi ku mihanda ubonaga ko byari byiza nuko nguko etape y'ikayonza ya 7 yari iteye hanyuma kuri uyu munsi barakinira I Kigali baraca mu iyo mihanda ni etape iteye ite ni etape ikintu umuntu yakwibutsa ko kuva Tour du Rwanda nashyirwa ku gace ka kabiri n'igice kimwe aribwo ariyo etape yonyine u Rwanda rwatwaye kuko ni etape wenda ntabwo yari irangiye hano kuri Kigali Convention Center yarangiriye hariya irebero ariko naho ni ukuntu uko biri kose kuva ibyo ngibyo bikirimo ni ikikwereka ko abanyarwanda no mu mutwe barabizi ko byibura ako gace ari akace batwaye byo psychologiquement birakora kumva ko niba kano gace twagize kugatwara ka 8 n'uyu munsi byashoboka ikindi ukuntu inzira ziteye bisa nkaho byorohereza abanyarwanda kuba bawe none bakwigaragaza kurusha uko byari bimeze ku munsi w'ejo ni agace karibuze guca hafi mu mujyi wa Kigali wose bahereye hano kuri Kigali Convention Center baraza kubazenguruka hano ho inshuro ebyiri kuko baribuze kugenda bakongera bakagaruka baraza kubanza gwenda inzira umuntu agiye icishamo abantu uko ihagaze muri rusange
giraza kuba ihagurukira hano kuri Kigali Convention Center babanze bace bamanuka no kuri TV1 bagenda bazenguruka hanyuma bongere bahaguruke babanze bace kuri TV ku gishushu bamanuka Nyarutarama bace mu Kaboga bace kuri Texigwa bace kuri TV1 bagaruka ku muhanda wo kuri Golf Rero mubona buri amushyasha hanyuma bamanuke Minagri batongera batunguka hano Kigali Heights none bahite bamanuka kuri uyu muhanda ujya cya Kimicanga ubwo bara bagiye none bwa kabiri bagende bace Sopetrade bace Peyage bace muri Rompuye mu mugi hanyuma bamanuke Yamaha bajya Nyabugogo bahita bakomereza giti kinyoni bahita bazamuka Norvège urebye ka kazamuka nyaka ko kare buze no kugora benshi barazamuka ra Norvège noneho bahita bamanuka kuri mu Kigali handi twasoreje etape yo kuwa gatano bo baraca bagaruka hanyuma bahita bamanuka kuri Kigali Palace Stadium bacha kwa Nyakabanda bacha kwa Mutwi bahita bagenda kuri Onatracom mu Gitega bacara kuri House Business Atlantis bahita bacha kuri Chic kugora cyana no ku kazi bace mu Rompuye ya Kigali bamanuka Peyage bace Sopetrade bace kuri Medihill barayibona hariya hafi ya Cadillac hanyuma bamanuke Kimihurura nyine kuri umuhanda w'amabuye niho bari buze gucamo nago baca muri wa muhanda wa kabari baca muri wa muhanda w'amabuye bazamuka kuri Fake ku kabindi basoreza kuri KCC urumva ko ni umuhanda usa nkaho kano kantu karanyiza gaterera kuko kuva kuri Fake uhita uzamuka kwa hala kukabinda wana kwa sanga wazamote wa rasore zano njene kuri Kigali Convention Center aliku mbaba Convention Center wae chao nginchure ngebi jiri aliku mbele wa wazawa chie mungi hande kwa ni mbrasi razuwa chango nubele njirazuwa gumuji ni? Ni mbrasi razuwa chango nubele ajima wane kucha iure njirazuwa mga o baga roka hano njene kuri Kigali Convention Center nuku wako kache gache nizo njira na wakara hano hari hari chane aliku na gache gashobora kuhindura vijinshi ikipe wenda nuko tuvuga turavuga kuri iki kipe ya Premier Tech ntabwo ifite iminota myinshi iyoboye Tour du Rwanda kuko ntabwo harimo ikinyoro cy'iminota cy'amasegonda arenze 15 ku mukinyi wa mbere n'uwa kabiri no musore w'ikipe ya Astana ku buryo iramutse irebye nabi shobora gutakaza Tour cyane cyane ko harimo ahantu hanini haterera ariko urebye uburyo ikomeye n'uburyo yiteguye ni ikipe umuntu yavuga ko nta gihindutse 90% Peter Blackmore ari buze kwegukana kwa no gace ibiri buze guhinduka rero ahanini ni amanota yaba ya sprint ndetse nayo mu misozi kuko abakinnyi begeranye hanyuma akaza no kuboneka wenda ushobora kuza gutwara aka gace k'uyu munsi utandukanye twari tugitegereje abanyarwanda ko bagira icyo bakora ariko ari na Eritrea ishobora kugira icyo ikora yewe n'ikipe ya Astana nayo kweza kuno munsi yaje ikabishobora gutaha amara masaka nini ikipe ikomeye cyo kimwe na groupement na amakipe ataragira ikintu akora ubwo rero niyo mpamvu umuntu yavuga ko ari buze kugaragaramo byinshi n'abanyarwanda ari buze ko bari ku mihanda cyane cyane mu mujyi wa Kigali bari buze kubona ibiro by'amagare akaba rero ari uko guko bimeze nta bintu byinshi byo kwitega kuri uyu munsi kubera ko ikipe ya Israel Premier Tech bigaragara yuko rwose uyu mwaka iri tayari cyane Joseph Blackmore kugeza ubu ngubu ni wambaye umwenda w'umuhondo aho arusha amasegonda 11 umukurikiye byumvikana ko agomba kuyarinda byanze bikunze ubwo rero katurebe se umunyarwanda hari ikintu byibuza yaza gukora kongera gukora kuri etape ya nyuma ibyo byose nibyo dutegereje kureba ni KCC niko iyi etape yitwa iyi ngi ni Je Sports na igiye muri rusange niho ibintu bikomeza kubera kuva ku munsi wa mbere kugera kuri wa nyuma mugumane natwe dusoze ibyo twatangiye.